Movies and Talk. Ndagusuhuje cyane kandi nguhaye ikaze wowe udukunda, wowe tubana umunsi ku wundi. Warakoze cyane gukora subscribe, Imana iguhe umugisha ndetse ibane nawe. Niba warakoze subscribe, uri uw'agaciro kuri twebwe, ndetse nagushidikanya buri munsi mbabwira ko ibyifuzo byanyu ari byo byacu. Hari abacuti rero bacu badusabye ko twabasobanurira amwe mu mazina ngiye kugusobanurira. Tugiye kurebera hamwe ubusobanuro bw'amazina abiri, ku izina Ruth ndetse n'izina Pacifique. Aya mazina abiri dushaka kugira ngo tuyasobanukirwe, maze kugira ngo ibintu bijye bigenda neza cyane. Tugiye guhera rero ku izina Pacifique. Pacifique ni izina ryitwa abana b'abakobwa se cyangwa n'izina ry'igitsina gore, rikaba rikomoka mu rurimi rw'Ikilatini, rikaba risobanura umunyamahoro. Ba Pacifique rero bakunze kurangwa no gukunda imiryango yabo n'akavuyo bagira, bubahiriza inshingano bagira, ndetse bagira ibitekerezo byagutse, kandi barakora kurusha kuvuga. Urumva ko rero ba Pacifique ni abana beza cyane barangwa n'imirimo igiye itandukanye. Niba witwa Pacifique rero, ukaba wumva ibi mvuze aha ngaha bitakuranga se cyangwa ukaba wumva bikuranga, watwandikira muri comment ukaduha igitekerezo cyawe, maze tugakomeza kwibanira neza cyane. Pacifique rero rikaba risobanura umunyamahoro nk'uko nabikubwiye. Nakubwiye ko tugiye kurebera mu mazina abiri hamwe, tukayarebera hamwe kugira ngo ibintu bikomeze kugenda biryoha neza cyane cyane. Nakubwiye ko rero ndakubwira izina Ruth cyangwa se Rusi nk'uko abantu benshi bakunze kuyavuga. Rusi rero ni izina ry'abakobwa, rikaba rikomoka mu rurimi rw'Igiheburayi, rikaba risobanura umukunzi. Ba Rusi rero bakunze kurangwa no kugira uburyo bwabo bwihariye bwo gukora ibintu byabo bwite, babasha kumvikanisha neza ibyo batekereza, ntago bapfa gucika intege, bavugisha ukuri kandi bakunda kuba abantu hatekanye. Ba Rusi bakunda kuba ahantu hatekanye cyane. Urumva ko rero ba Rusi ni abana beza rwose, kandi ni abana baba ahantu hatekanye cyane. Biba byiza cyane rero iyo ba Rusi, niba witwa Rusi, tubwire muri comment niba koko iyi mico ari iyawe. Tubwire muri comment niba koko iyi mico ari iyawe cyangwa se niba bimeze gute. Niba ufite irindi zina twagusobanurira, watwandikira muri comment ukaduha izina twagusobanurira. Niba ufite ikindi kintu icyo ari cyo cyose cyerekeranye n'urukundo, cyerekeranye n'amarangamutima, ibibazo ujya wibaza waburiye ibisubizo, cyangwa se ikibazo ujya wibaza gitangaje, watwandikira muri comment nacyo tukakigusobanura, ndetse tukakubwira byinshi byimbitse, kugira ngo dukomeze kugenda turyoherwa twese kandi bitewe n'icyo dukunda cyane. Niba ufite ikintu ushaka kudusangiza, wakidusangiza aho ngaho muri comment. Niba hari icyo wifuza ko wamenya, haba kijyanye n'urukundo, haba kijyanye n'ibindi bintu byose runaka, haba umuntu w'icyamamare, haba amateka y'umuntu w'icyamamare wifuza ko twajya tugusobanurira, ngiye kujya ntangira mbagezaho amateka y'ibyamamare bimwe na bimwe biba bigiye bitandukanye. Niba hari icyamamare waba uzi cyangwa se wifuza, cyangwa se izina ry'icyamamare runaka twari gusobanurira kugira ngo ukomeze kuryoherwa n'ibiganiro tukugezaho. Wakoze cyane kureba iyi videwo, Imana iguhe umugisha.